ngo ni amagweja wese ni iki? Uriya ni imbwakazi, mujye muyihorera. Ushatse kuvuga ko Ayisha ari imbwakazi se? Ni imbwakazi. None umugabo aba abigweja gute kandi ari umuntu? Amahanga rero, njye siko nabonaga ari umuntu, yabaye imbwakazi gute? Abagabo n'abana beza, ntabwo abagabo muri amagweja. Umusisita sha, umeze neza? Atari cyane nkawe. Sha, nkuzi uhora useka, wishimye, umeze neza bijyanye n'umubiri wawe kabisa, wakitinga fresh. None uno munsi nsanze warakaye, byagenze bite? Harimo sinarakaye. Umugabo yakwanze se? Ahubwo narwanye n'indaya yantwariye umugabo. Bagutwariye umugabo? Umugabo wanjye bamutwaye. N'abagabo baba kuri iyi si koko, ubu wabuze umugabo? Oya, ntabwo namubuze, ariko nyine uwo nguwo niwe wari uwanjye, ariko bamutwaye. Yari impamvu usanze narakaye, usanze maze kurwana. Ariko ikibazo cy'abagabo n'abakobwa n'abagore muri iyi minsi byabaye ibibazo. Dore muherutse no kudutuka ngo turi amagweja, ngo turi n'ibimonyo. Uriya batutse ngo ni amagweja wese ni iki? Uriya ni imbwakazi, mujye muyihorera. Ushatse kuvuga ko Ayisha ari imbwakazi se? Ni imbwakazi. None umugabo aba abigweja gute kandi ari umuntu? Amahanga rero, njye siko nabonaga ari umuntu, yabaye imbwakazi gute? Abagabo n'abana beza, ntabwo abagabo muri amagweja. Muri abana beza, ni mwebwe mudutunga, ni mwe muduha amafaranga, muri abana Reba, umugabo yubaka inzu, akakuzana, akajya aguhahira, cyane. warwara akakwitaho. Si ubwo umwana mwiza nk'uwo wamukura he koko? Oya pe, ntabwo muri amagweja, nawe yarabubahutse. Ok, uzi inama nakugira? Yego. Wirwanira abagabo. Umugabo umuntu amuhabwa n'Uwiteka, sibyo? Ahubwo wowe hera ku wa mbere ugere ku wa gatandatu ujya gusenga, maze wirebere ikintu Imana izagukorera. Urumva? Niyo nama ungiriye? Niyo nama nakugira. Ibibazo bimarirwa mu rusengero. Ok, ubwo ngubwo uzajya uza tujyane rero. Ahubwo mu gitondo ubyuke waguze Bibiliya. Sawa sawa, reka nigendere. Ok, urakoze cyane. Ariko urumva unezerewe? Ndanezerewe mu mutima nyine, ngiriye inama, urakoze. Ok, Imana ishimwe ubwo mbona nawe utangiye kwishima. Ubundi ibyishimo biva ku Mana. Abantu ntabwo batanga ibyishimo, ntibakababeshye.